uriya ngiye birana ese biba ariko se cyane ariko bino bintu reka bavuze ibi bintu dukwiriye no kuzajya tubibwira abandi kandi seriye pe ntitukaganire ngo twiganire twebwe ubwacu ngo tujye nyine twumve ko ari ibyacu gusa ahubwo tugiye tubigize no ariko karakara oya uva ngubwira rero nongeye ikintu cyashimishije ntabwo cyiza wari mu by'ukuri yahuye n'umuntu avuye ku kazi arambwira ati ikintu cyishimishije cyane ni ukuba ngewe nashoye igihumbi cyanjye nkaba ntuye ibihumbi 3 numvishe nakurikiye biriya biganiro byanyu ndabyumvise ariko numvishe nishimye atubuye ntuye ibihumbi 3 nashoye inote y'iki umva nakura atanu rero reka rero mbabwire njyewe hari igitekerezo nagize muri iyi minsi cyangwa se ibintu by'abagore ngenda mbona umugore ugasanga yari umukobwa sibyo noneho kwa kundi yari umukobwa yiyitagaho kandi bana ko uyu nguyu warakeye ariko nawe katubanza tuvuge byose ni mu mutwe nk'abantu bari bafite ntabwo byose ni mu mutwe bamumenye uyu baramuzi buretse gato njyewe ikibazo nende kwibaza nyine ni icyo ngicyo noneho mbere yuko tukivugaho reka tubanze twibwira abantu nyine yego wewe witwa nde yewe nitwa Mukantwari Musa nkaba umudamu w'umugabo umwe n'abana babiri ukaba uri umugore w'umugabo umwe n'abana babiri nkaba nkora ibijyanye n'imisatsi y'abadamu ubwiza salo champion yes. Okay hano hagati turi kumwe nande banyita Jackie Wimukwe wowe ubwawe ukaba witwa nde ko nitwa amazina yanjye ariko nkaba ngira agasirino kitwa Eva okay witwa Jackie Wimukwe ukaba uri umukobwa ndi umumama w'abana babiri n'umugabo umwe bishatse kuvuga ngo uyu nguyu abana babanye mbere y'umugabo cyangwa abanza n'umugabo abantu umugabo abana baza nyuma umudamu w'umugabo umwe n'abana babiri ariko se ndabona muje mu zindi sura da ego ubushatse buraharata uri kumva rata abagore njyewe nitwa Nyiramana Solange nkaba ndi umugore utari umugore mfite umugabo umwe ndetse n'abana babiri n'abandi benshi cyane bazaza nzabakira aha rero turi kuri YouTube channel yitwa Kiwi Empire tukaba turi kubasuhuza aba ni babagore rero b'umumaro kuri mwebwe aba ni babagore muzajya mureba mukishimira ibyo bababwira ndabeshya twebwe rero tubafitiye umumaro umeze utya turabaganiriza tukababwira uburyo ki ushobora kwiteza imbere twababwiye kenshi mugore tera imbere mugore kora gutya kugira ngo ugere kuri iki noneho rero turacyakomeza kubaganiriza ni byinshi twababwiye kandi mujye mudukurikira nubona utanyuzwa n'ibyo twavuze cyangwa ugatega amatwi ugasanga ari ibintu bimwe na bimwe tutavuze uzajya utuganiriza utubwire ngo ese byashoboka ko mwaganira kuri iki mukaganiriza abagore kuri ibi ko abagore ibi n'ibi batabikurikiza bagore mwandike muri komenti andika muri komenti utubwire icyo ushaka ko tukuganiriza icyo ushaka ko tuganiriza umugore mugenzi wawe sibyo yego cyangwa se atubwire we uko abitekereza atubwire n'uko abyumva noneho yumva atubwira n'ikibazo yagira noneho turebe uburyo twamusubiza ikibazo agize afite murabona ko twazanye isura nshyashya uyu muntu tugiye kumubaza ndabasubiza reka
reka mubwire mu bagore mwe reka mubwire nushaka kuza kwifatanya natwe umva ni karibu abagore tugira umuntu ariko w'umumaro ntabwo turi babagore bajya baganira ku bagore bagenzi babo kuko iyo byabaye ngombwa ndanikawuma ngewe nkanarakara cyane yes ntabwo turi babagore ngewe niba ndi kunywa akaji kanjye niba uyu ari kunywa amazi ye turicara tuganire tuvuge ngo ese kugira ngo ejo umugabo azatahe asange namukoreye surprise ni iki nakora uyu munsi tuje kubaza abagore natwe twibaza bamwe muri twebwe reka mbabwize ukuri ngewe kino gitekerezo nagize reka nkibagezeho ariko ngewe nasanze byishingiye nanjye ubwanjye narabitakaje reka mbabwire hari uburyo umugore ashaka umugabo akarekeraho kwiyitaho urugero wari uri iwanyu wowe Moze nawe Jacques igihe wari uri iwanyu wiyitagaho ukamenya ngo mu gitondo urabyuka utegura icyumba cyawe numara kugitegura ujye dushe bitewe niba ari mu murima urajya niba ari hehe hari umuntu ujya mu murima yavuye dushe wava mu murima ukongera ukajya dushe cyangwa ukajya mu murima wavayo ukajya dushe ukiyitaho mu gihe ukiri umukobwa makeup agapuderi nikabure bamwe bisiga mu cyaro hari abatagira puderi cyangwa ubushobozi abana bava ku ishuri bakamuzanira akago kaba kameze neza cyane irangwa nayisize urayisya ariko umugabo azasanga no kuyitwika urayifata ukayitwika ariko ntuyishiririze wamurangiza ukagasya neza neza wamara kugahunda neza umva umugabo mbega bya bihenda reka mbanze mbabaza ibyo byose mubikora muri gushaka iki nyine nicyo nababwiraga njyewe nicyo nababwiraga sibyo nyine ugasanga umuntu yiyita hari umukobwa noneho yamara kugera mu rugo rwe kwa kwiyitaho kukarurira ese buriya biterwa n'iki ugasanga umugore nk'ubu urugero nkanjye njyewe niyitagaho nyiri umukobwa mungire inama tugire n'abandi inama niyitagaho ndi umukobwa ariko aho ngereye mu rugo rwanjye nyine numva ko byose byarangiye aho ngaho no kwibeshya aho ni ukwishuka cyane none nakora iki ikintu ugomba gukora cya mbere ngiki ni ukuvuga ngo wowe nimba wari warihaga gahunda uri umukobwa komezanya iyo gahunda ese hari ikintu cyanandukanya n'umugabo wanjye ndabanza mubwire nimba sheri wawe yarakubonye usa uko nguko wigiraga yenda nicyo yagukundiye nimba waragendaga ku musatsi ukawusukura ugasanga umusatsi uragira yenda nicyo yagukundiye icyo ugomba gukora ni ugukomeza ya suku wahoranye nimba ari kakagwa udafite ubushobozi twese ntitubungana ushobora gushaka umugabo ugasanga ubushobozi buri hasi kakagwa gashake komeza use neza akarabero ku munwa utuvuta ku munwa nimba udafite ubushobozi gerageza ugenda gake mu bushobozi bwawe ufite ariko ugenda usa neza izere ko ntabwo wabura agasabune n'utuvuta mu bisiga ushobora kuba udafite ubwo bushobozi bwa ka gapudre ka twa tuntu utwo ari two twose ariko isabune n'amavuta ya gakotore ariko umugabo agahora asanga igihe cyose ari ameze neza ese mo wowe wadusobanurira ikintu umugore agomba gukora muri cya gihe ageze mu rugo igihe yasabwe yakowe kuko abenshi iyo umajije gusabwa wamajije gukobwa ukigera mu rugo rwawe uhita wibagirwa bwa bwiza wari ufite ukiri umukobwa ikibazo nkubaza ese birakwiye kabiri ese ni ngombwa ko umugore agera mu rugo agakomeza nyine akita kuri bya bindi naho abyariye agakomeza akita kuri ya suku yagiraga akiri umukobwa ni ngombwa ese azaramutse atabikoze n'izihe ngaruka ndabanza musubize ikintu cya mbere wabashije sibyo icya mbere isuku wahoranye uri umukobwa ugomba no kuyigumana ubaye umudamu sibyo kubera ko sinibaza ukuntu umugabo azinjira mu rugo naza asange wavuye guhiga itaka rirakugera hano n'ikiyiko hariya isafuriya hariya aratambuka nimba yinjiye mu cyumba afite isafuriya ugeri n'utwenda tw'abana mu ntebe imyenda mu
buriya ikintu cya mbere umugabo akunda uzi isaha atahira, kandi uretse no kuba uzi isaha atahira nanagutungura byonyine asange uri smart. Nyine ni ngombwa cyane ko nakomeza nkita nk'uko nita gahunda umukobwa. Ni ngombwa cyane ko ugomba ukiyita, ahubwo bitera izihe ngaruka mu gihe ntabikoze. Izo ingaruka bitera rero ntabwo nemeranywa n'umudamu aze umugabo nagera mu rugo urumva asange ibintu birandaga oya, ni ngombwa ko umugabo akomanga ukagera ugikingura uvugisha basa neza. You are beautiful. Nuko kera yajyaga akubona yakubona ko tekereza ujya guhurana banzaga kujya muri dushe ukareba mu maso ukisiga agakotori ubundi ugafata ukabanza ukigira neza ukikora. Wibuke rero akiguhamagara avuga ati sheri duhurira wagenda gusize musaza nabaga asa neza ko nabaga nisize ingwa yanjye. Okay, subiza amaso inyuma wibuke neza ko nugera mu rugo ntiwiyiteho nk'uko wari usanzwe wiyitaho. Nagera mu rugo agasanga uragurukira cya cyuya cyo mu nkono y'amyotsi n'ibiti byose kwako nibavuga uheka umwana nta kawomo wafurishije uhetse uruhinja urumva niyinjira kumva wamwukuramo gusa. Reka nkubwire azaza rimwe abyuka ubwa kabiri ubwa gatatu ntazabyuka, azajya aho asanga isuku, azajya aho asanga isuku. Yewe bagore muri kumva, reka babwire usanga isuku kubera ko azagenda urumva nahagera yumve harahura. Buriya yigumire hahandi utegereze na ese kudata ese wabaye ndaje saa sita gute yigumiye narangiza araza mu gitondo aje guhindura umwenda ukumva araza mu gitondo aje guhindura umwenda n'urukweto kuko ntabwo azafata imyenda n'inkweto ngo abijyane hahandi. Ariko tekereza neza ko bizarangira nimba wowe utari kubona ikibazo aho kiri nk'umugore ngo wikosore, sibyo ugikosore uzashiduka yagiye. None se ko abagore benshi usanga uzarebe simusenga uzarebe kenshi abagore hari igihe usanga mushobora guhurira nk'ahantu muri gusengera ugasanga umugore afite amarira menshi, umugabo yarananiye, umugabo yarantaye, nyine nawe wamureba ukabona n'ahantu umugabo yahera agumana nawe kandi ukumva umugabo ngo arakora. Ubwo ntibiba byatewe n'iyo mpamvu ntaguciye mu ijambo. Aho hantu uzasanga umugore ari kurira kandi we wamureba ugasanga n'ubundi nta hantu azahurira n'umugabo. Uri kumva? Nicyo rero ndi gushaka kukubwira, yasuku ni yasuku kubera ko we nimba umubonye gusa, nimba umubonye ikintu ugomba kumufasha, kandi nimba kwegera akagusanga akagutura agahinda afite n'umubabaro, wowe ikibazo gihari uri kukibona muganirize, uri kukibona muganirize, umubwire uti se ubona mu rugo ibi n'ibi gutya na gutya urabikora, sibyo? Ese urabyubahiriza ku buryo nta hantu umugabo yajya kubera ibyo wamukoreye. Aho ngaho azakubwira nimba koko abyubahiriza cyangwa atabyubahiriza. Ikintu nkuyemo, ikintu numva nkuyemo ikintu nkuyemo ndumva ibi turi kuvugira aha, sibyo? Byaduha imbaraga ku buryo tuzaduhura n'abagore bameze gutyo, tuzajya tubabwira ati ese wagiriwe amahirwe yo kugura aka gafone, n'aba afite ayo mahirwe yo kuba gafite, n'aba ari ntawe tumubwire tuti rero hari ibyo tugiye kukubwira gutya viza, ariko turifuza ko wanakurikirana bino biganiro bica kuri Kiwi Empire, noneho bizagufasha, sibyo? Noneho nitumara kumubwira ko bizamufasha nawe ubwo azakurikirana asange koko harimo inyungu nyinshi, n'ibyo atasobanukirwaga abisobanukirwe. Sasa rero dore ikintu cyo kigiye kuzasenya ingo nyinshi. Iyo umuntu amajije gushaka akagenda akagera muri rwa rugo akagira umugisha akabyara,
ahita inshingano azireka nk'uko nakomeje kugira gute kubivuga byambayeho nanjye nkibyara umwana wanjye. Dore nanjye hari ikiganiro nigeze gukurikirana umuntu agira inama arambwira ngo jya ubigenza gutya ubigenze gutya, niho nakura ubwenge. Dore iyo umuntu abyaye abagore benshi bibabaho, waba ukize waba ukennye, ugasanga impamvu mvuze gutyo ngiye mbivuga mu mabara yombi cyangwa mu mazina yombi kugira ngo buri wese yiyumve muri uwo mwanya, kuko nta muntu uba ndi gushitinga, sibyo? Reka nkubwire, umugore arabyara, yamara kubyara inshingano ziwe umugabo agiye mu kazi, uracyari muri ya minsi y'ubutoya, umwana akiri mutoya cyane, ukifata ukita ku mwana gusa, ukibagirwa ko umugabo ahanagurika inkweto, ukibagirwa ko umugabo ari bumeserwe ipantaro, ishati, isengeri, ukibagirwa ko hari ibyo umugabo akugomba cyangwa se umugomba, byose ukabyibagira ukabishyiraho. Noneho cya gihe cyo mu cyumba cy'ibanga umugabo akaba yaguhamagara, Jacques ati waje hano nkakubwira, ndimo ndita ku mwana, ese mama bebe waje hano, ndimo ibyo bintu nibwo murabyimura. Noneho mu cyumba cya gihe amukozeho agasanga yahindukiye, we yari konsa umwana, ibyo ni ikosa, akita ku mwana gusa, umugabo akarinda ashajya mu kazi. Kabiri gatatu wa mugabo bizagenda gute? Ese ni izihe ngaruka zihari? Jacques tubwira aho hantu ni izihe ngaruka zihari? Uyu mugabo nahindukiza umugore kabiri agasanga ari kwita ku mwana gusa, ese hari ingaruka? Yewe ingaruka numva aho ngaho, kwa kundi wowe ujya mu bitekerezo mu bibazo byawe, ibyo byirengagiza ubanze wite kuri nyir'urugo. Noneho nuko utangira kwita kuri nyir'urugo, nawe azakomeza gukunda rwa rukundo yagiraga gute yagukundaga. Nutangira kwita ku nshingano zawe bwite, kandi ni iz'urugo mwembi, yego ni iz'urugo, ariko mbere na mbere nyir'urugo. Nutangira nyir'urugo kumugenza gakeya, nawe rwa rukundo ruzagenda rugira gute ruyoyoka, rugende rushira, ese sheri byagenze gute, ese sheri byagenze gute, usange ni wowe nyirabayazana. Kandi ishingiro rya byose, icyo kibazo nicyo kintu gihangayikishije mu rugo, niryo pfundo ryose. Icyo kintu nicyo gihangayikishije. Wambwira wowe ukimara kugera mu rugo rwawe ugitwita